kuko kuri ubu ngubu kandi APRFC kuri uyu munsi wa none ifite inama n'abakozi ibayo. Inama nk'ibayo irukaga kwikora 2019 n'afite imyanzuro ikomeye cyane icyo gihe. Yasezerera abatoza nka Kipotiche ndetse na Jimmy Mulisa, inasezerera abakinnyi benshi cyane muri APRFC icyo gihe bagera muri 17. Kuri ubu ngubu rero inama iraza kuba ngo yibanda ku bintu bikurikira. Baraza kuganira ku kibazo cya Adil Eradi Muhammad, birumvikana kwaza kwa harimo n'abayobozi ikipe APRFC ku rwego rwo hejuru. Hafatwa umwanzuro w'uko Adili agomba kuba yandikirwa ibaruwa, niko bivugwa, igomba kumumenyesha ko agomba kugaruka mu kazi nyuma ko ibihano yahawe byarangiye ku itariki 13 z'ukwezi. Mu gihe rero ngo Adili atabikora nyuma y'iminsi 5 ubwo azaba amaze icyumweru atari mu kazi, azandikirwa indi baruwa. Mu gihe rero atazasubiza ngo bazahita bandikira FIFA bamufate nk'umuntu wataye akazi icyo gihe, APR ngo yiteguye kuzahita inatangira gushaka undi mutoza. Yewe ngo biravuga yuko hashobora no kuzaza umutoza w'umubirigi ushobora kuzaza mu ntangiriro z'umwaka utaha, ndetse ngo ibiganiro bikabyaranatangira ushobora kuzasinya imyaka 3. Ni ibigenda rero bikomeza kuvugwa kuri iyi nama iza guterana kuri uyu munsi wa none. Hanyuma ikizwi cyo no kwadiriyo yamaze gutangaza yuko nta gahunda afite yo kugaruka muri APRFC, ko ibyo yakorewe bidakurikije amategeko, ko yewe ndetse yiteguye kuzarega ikipe ya APRFC mu nkiko za FIFA. Akaba yareba uburyo rero yarenganuka, urashaka kimwe cya kabiri cya miliyari y'amanyarwanda. Bivugwa yuko rwose miliyoni 570 ariyo mafaranga abazamuburanira cyangwa abavoka be bamaze kwegeranya nk'indishyi y'akababaro iva mu mishahara y'imyaka 2 agomba guhembwa, hakiyongeraho ndetse n'ibijyanye ngo no kuba yarirukanwe bidakurikije amategeko. Ibyo byose rero bizasobanuka mu gihe kiri imbere. Hagati aho ariko APRFC buraza no kwibutsa abakinnyi bayo ibijyanye n'imyitwarire bagomba kugira nk'abakozi b'ikipe ya APRFC, ikipe yegamiye n'ubundi ku ngabo z'igihugu. Ubwo rero hari imyitwarire igomba kubaranga, igomba kuba ari myiza igatandukana n'iy'abandi, bakabera abandi urugero niba ariko nabivuga. Reka mbabwire yuko kandi twerekeje ku mugabane w'Uburayi twihuse cyane, amakipe akomeje kugenda yerekeza muri Qatar, ariko abakinnyi baragira ibyo bagenda batangaza mbere yuko igikombe cy'isi gitangira. Aganira n'igitangazamakuru cyo mu Bubiligi akaba ari Eden Hazard bamaje kubijyanye n'uburyo aje mu gikombe cy'isi ariko ataragize umwanya uhagije wo gukina muri Real Madrid. Aravuga ati "Ihubwo iki gikombe cy'isi ngiye kugikoresha n'inzira nziza cyane yo gutuma umutoza wa Real Madrid Carlo Ancelotti anekerezaho. Ati ntabwo byoroshye nk'umukinnyi iyo utabona umwanya wo gukina, ntabwo ari ibintu biba byoroshye, ariko ntekereza yuko iki gihe ni igihe cyiza cyo kugira ibyo mpindura kugira ngo umutoza ntekerezeho." Reka mbona uko wabwira ko kandi kuri ubu ngubu Cristiano Ronaldo muri express zigenda zisohoka zitandukanye mu byo yaganiriye na Piers Morgan. Bibutse ko ibyo baganiriye ntabwo byari byasohoka byose. Ni ikiganiro gifite iminota irenga 90 kizaza kuwa gatatu igice kimwe, ikindi kiza kuwa kane. Yavuze ati "Mwabonye ntaratangiye pre-season. Umwana wanjye yarwaye icyumweru cyose akimara mu bitaro. Menyeshozi bwa Manchester United ko ngwaje umwana mfite icyumweru namaze icyumweru cyose mu bitaro, ariko ikibabaje cyane aba bantu bumvaga ndi kubeshya ntibizeye amagambo nababwiye. Ati kuva ubwo sinongeye kugira ikintu mvugana nabo. Abantu badashobora kumva ko umuntu nkanjye w'umubyeyi wabyaye narwaza kandi ngwa size nari nkeneye kuba proviki ku mwana wanjye yari arwaye, nari nkeneye kuboherereza ibindi ibyangombwa byo kwa muganga n'amafakturi. Ati abo bantu ntabwo rwose bambaniye. Tanga ikarita y'umutuku bitewe n'akavuyo k'abantu babyibuka bajya kurwana no musaza we babande ko cucura hushu mu kino kazo kandi cyo gutangaje ko abakinnyi bashara ari abakinnyi lokale. Wowe urarwana ubundi urashingira kuki kuvuga ngo ntabwo warariri cyane ko atari wowe ushingi uri sifura se kuki wumva ko umusivuzi yakwibye? Ubundi abakinnyi bacu uza ari abakinnyi b'Uburayi, warabona abakinnyi b'Uburayi bashwana kuri YouTube cyangwa muri imiriro myiza y'abafana, ariko abakinnyi b'Uburayi atekereza akantu kavuga ngo ese ko ntari ku ruhande. Ubundi nizera uzomba n'abatoza ba muri interview, yego yego, arabati ndaza kureba amashusho ndeba ko iriya ari offside yishyiramo ako kantu koko kuvuga ngo aho narindi gye sinamenye ko uyu muntu ariho, ariko umutoza ufite ikibazo yihutira kuvuga ngo batwibye ngo twatsinze igitego ngo baracyanga cucura aho abakinnyi bacu bajye bagira ku kantu. Kuki urwana n'umuntu uri ku ruhande? Abakwegere baguha ikiganza bagushimire kuri umutoza mwiza, neza umusifuzi mwiza wowe n'umuntu bita Karangwa Juste, ndetse n'undi wo ku ruhande yitwa nde yitwa Ishimwe Didier, wala Ishimwe Didier, ndetse na Moise Murinaga wari umusifuzi wa kana. Abandi bantu shimira ntari burenze ingohe, dushimire byimazeyo abapolisi bakora akazi gakomeye kazo abashinzwe umutekano, abashinzwe umutekano kuba rusange bango iyi mirwano ubona itaba suko abayovu n'abari batazira babiri hafi barashyamirana.
ariko kubera akazi keza kenda kigirwa kaba police nake twabonye kururiya munsi credit nibizigire binabaho nubahwe kuva kuri afande munyuza wo hejuru uyoboye abapolisi mu gihugu rwose kuza nabandi batandukanye credit kuri mwebwe mwakoze akazi gakomeye cyane hanyuma twinjiye mu mukino nyirizina match yatangiye stade yari yuzuye hose stade yari yuzuye yari ya finingije yanweje yo sport nibitakuye mu miliyoni 70 60 turanga twumva ko zageze saa 6 irabihombiye wa 5 bisubiremo ijana ahubwo zazira hafi nibitako si bya bintu bya matike bya kera nta bashitsi bari bari mu invitation ubiribara ariko hari abantu binjira batanga amafaranga bagasuta bakinjizwa agatanga amafaranga ku muntu winjiza bibaho bibaho cyane cyo sinyize ariko ibyo bari kuri Rayon Sports na Marine rubaho Rayon Sports na Marine iyo kintu cyaciye kakajaga ariko kubesha ko kubesha muri ya matike y'amakorano yo kubesha yakuye amakipe aribwaga cyane ibirabyo kwishyura kuri ubu buryo amafaranga ajyaho mu buryo bwiza ku buryo ikipe bitari bya bindi reya bagakiriye apere kuri Stade Amahoro reyo niyo abanje kwishyuza bibiri wajya kubaza ngo habonetse ngo amafaranga menshi cyane angaheze ngo miliyoni 45 kandi apere yakwishyuza ikabona 65 Rayon Sports kuri Rio de na makuru nkesha ubuyobozi bwa Rio bishyuje miliyoni 75 75 amakera ngahe yamakera amafaranga 5000 stade yari yuzuye 75 turemeranyaho Kiyovu Sport nibitarabonye amafaranga nibitari 70 binjiriye ubuntu ngo nicyo bisobanuye yaribwe rwose cyo bisobanuye rwose mu gihe ko amahoro natungana izaba ari miliyoni 100 mu kintu twabonye nkuriye none je venerale yitangarije aravuga ngo iyi Kiyovu mubonye iroroshye dore ubu butumwa muvandi mutavuga kuri match ya Kiyovu Sport na Rayon abayovu wari wambaye nuwari wisize irange ry'umweru n'icyatsi binjiriraga ubuntu kuko hari mugenzi wanje watiye agapira ka Kiyovu Sport bamwinjirizaho bari ku murongo wabo abishyuye n'abariyo n'abandi bake sibyo nkubwira ngo kibisha kuba ari ibyo sinabe niyo ubwo byavuye mu buyobozi bwa Kiyovu niba barakoze icyo kintu ubwo kibisha kuba cyarabayemo ubwo n'ubuyobozi bwa Kiyovu ubundi Kiyovu yakagombye kuba ntitunabitindeho hanyuma ariko amahoro natungana 45 match nkiriza yishyuza miliyoni 100 Matici ati nibyo kabisa arbitrage yari neza cyane igitego twaramututse nyuma tumaze kureba video impaka ziracika pe twatsinzwe na Jihad goalkeeper save zirenga 8 n'inyinshi kona zirenga 10 zose kabisa ntako tutagize byaranze Kiyovu niyigendera yitwa Matici coordinator w'abafana ba equipe ya Rayon Sports so match ijya gutangira rero ikintu cy'ambere nabonye ariko hari ikindi kintu mbonye hari indi nkuru mbonye yego umutoza hari ingingo na Dr. Warengo bari banze ko binjira kuri match kandi baje mu kazi twabanye bitinze nanjye nabibonye nyuma ibintu ko bishoboka ko batinze gute byagenze gute sinabikurikiranye nabonye amafoto hari ingingo yaratinze hanze mu modoka si nkuru yakozwe na Julius ya Julius se hanyuma agiye n'umwe muri abo arabinyibwiriye kuri match rero ikintu cyanunguye cyambere natunguwe n'umuntu bita Mbirize Eric nabonye muri 18 mfitambaza umuntu twari abantu atanye no kwandika ati yantaratubeshye ni Romario ndamaze ni Romario bite Mbirize nawe uri muri 18 Romario ni wari yemwe ubisobanurira abantu babyumva umuntu yarambwiye ati iganire ubisobanurira abantu babyumve ngiye gusobanura ni gute abantu bumve ni iki umuntu yarambwiye ati sini gusa Mbirize ntari sivuba urumva umuntu utwari kumwe yarambwiye ati si match gusa Mbirizi rero niziri imbere ntuzamubona mu basimbura nyuma naje gukurikirana ngo menye amakuru ndabaza bambwira ko Mbirizi yahageze ngo ariko ngo hagira ngo atameze neza ngo ntabwo agomba gukina ngo ntiyarameze neza ntiyari ifite ngo naro kandi ntiyayegereye rwose umuntu yarambwiye ati ariko kuri match mbere ya match yabonanye n'abakinnyi Mbirizi ukuri twabahaye kwa rukuri yaregeye Burundi kwivuza muri bya bintu byabo n'ikimenyimenyi hitimana avugana na doctor baza doctor ko yigeza avura Mbirizi nta muci iryera ari mu Rwanda doctor akabata muvura Mbirizi abatoza bari bose bavuga ko Mbirizi azakina banabibwira na president wa Rayon Sports amubwira bati uhereze itike president wa Rayon Sports yohereje itike hitimana niwe wabanje kuvuga ngo Mbirizi udaheruka imyitozo azakinana n'abandi azakina agirana na abandi ese imyitozo yabimaze iki ese korari kuri umucuranzi kukizi kora repetition utara repetition bati jya mu kibaya mu bakristo bicari hariya